abanganya mabuno balogana ariko bo mutanganya bajya gukana n'abana abanganya iki abanganya mabuno balogana ko abo mutanganya bakarabana n'abana urwego rw'abantu rwo nara rurenze so urashaka gukorana na Marien so oya nukurinda imvura ikagwa tugategereza inkuba yakubita bakamagara kwa n'inkuba igihe gukora ugakorana n'inkuba no ni inkuba nago yanyishye ariko se nago uri kumva igisobanuro cya rutambi ikintu bateka kuri rutari ikarushwa turiza rutari ubwo siko umuntu yananire nimba naturitse rutari Do le final uzale umuntu uzahura ngo ugire inama shatse wakiva na makire kare nzakinzi oya Are you ready? Away, down, up, nice rock. Ibiro bya nyuma wo kurura ushobora gukurura ni ibiro binga ejo bundi South Africa bamaye fuso na fuso kurura fuso nyange ifite nka 14 kuko yo yikurura amasegonda na yikuriye metero 20 amasegonda 30 ku cyumweru kese niba bura ritiko urumva ariyo ushaka ariko niba nta yindi narabiye ngo niba bura ritiko niba zambona ntago nzakina Jesse reka musuze kandi ngo ikaze wowe wahisemo kubana natwe kuri The Choice Live nge ndi Jay Mubera umuhungu cyane aha turi rero ni mu Gisiment ahazwi nko kuri KT Fitness Center ahagiye kubera irushanwa ry'abaterura ibiremereye ngira ngo ubushize twari twabagejejeho ko Federation y'u Rwanda y'abaterura ibiremereye yarimo gutegura iri rushanwa ubwo twari twajyanye nabo kwibuka ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi ruherereye Gisozi batubwira ku byirirushanwa umunsi rero wageze uyu munsi turi ku cyumweru itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2024 nibwo irushanwa arigiye gutangira tukaba turi buze ko hababera rero nka The Choice Live nge ndi Jay Mubera mukomeje kubana nanjye reka tubane 5 kuri 5 tubageze huko irirushanwa riri buze kugenda arigenda akantu ku kandi komeza ubane natwe
turaho twagira ngo duhuze ibiganiro dutangire tubanje kubiseguraho ko twakerewe imihindi mishyitera amabavu nge nitwa Mucyo Jackson nkaba ndi umuyobozi wungirije wa Federation Rwandaise de l'Haltérophilie et Force tukaba twahujwe uyu munsi rero n'igikorwa cy'amarushanwa yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu rwego rero rwa siporo y'abaterura cyangwa se y'abakora siporo y'imbaraga nyinshi natwe ntago twasigaye tukaba uyu munsi twagize amarushanwa yo kwibuka inshuti ababyeyi cyangwa se muri rusange abanyarwanda bazize uko bavutse muri 1994 mu by'ukuri rero ntago ndi buvuga ibintu byinshi cya mbere nuko hari abashobora kuba bari hano batazi impamvu duhari uyu munsi ni amarushanwa azasoza mu yindi weekend dukomeje ajyanye no kwibuka abavandimwe bacu bazize uko bavutse mu 1994 muri Jenoside rero hari abo twari kumwe bwo twari mu rugendo rwo kwibuka twakoze mu byumweru bibiri bishize urugendo rero rwo kwibuka abavandimwe bacu ruracyakomeje ntitwabura gushimira abo twatangiranye tukiri kumwe n'uyu munsi kandi tuzakomeza gufatanya mu rwego rwa siporo haba kwiteza imbere haba ndetse no muri iyi minsi turi mu bikorwa byo kwibuka tukaba dukomeje gufatanya mu izina rya perezida wa federasiyo utari hano afite yarwaye bitunguranye kugeraho umuntu arwara ntagere hano kandi abamuzi bazi ko ari siporo ye by'umwihariko yakuriyemo ntago ameze neza ariko turizera ko mu gusoza tuzaturi kumwe nawe rero ndabashimira ko twitabiriye ndabashimira kandi ko dukomeje gufatanya tuzakomeza no gufatanya kugira ngo umukino wacu utere imbere hano harimo discipline nyinshi muri Federation Rwandaise de l'Haltérophilie et Force by'umwe hariko weightlifting na powerlifting n'izindi tuzaya tugenda dufatanya gutunganirana kugira ngo nazo tuzinjiremo so uyu munsi rero ntago ndi butinde mu magambo ndagira ngo mpamagare mugenzi wanjye uri batuboye mu buryo buri technique adufashe kwinjira mu irushanwa duha amabwiriza cyangwa se amategeko y'irushanwa tugiye gukora mu gihe gito tugiye kumara hano hanyuma umwanya twatakajeho ni munini ariko turaza gucunguza uburyo umwete kugira ngo hataza kugira urambirwa nanone karibu mwaramutse kumwarakaye abasipoti fubundi tubana dufite akanyamuneza so nitwa Jimmy ntago ndi butinde nkuko mubyiteguye ugenda ubizi ukabaza mbere yabo ubwo wajya mu kizamini kibizamini ariko ubwo ngo wirinda expertise ugomba gutangira wenda abandi mu mbere abandi murabimenyereye ariko ukuntu bigomba kugenda tugiye kuba friendly tugiye gukora amarushanwa ariko tugomba kumanya n'amategeko buri attempt na monota icumi toto na mata mirongo itatu abari kuri bench press n'abari kure squat nje kubera ko kuko ubona ko tujye kubikora nta myaka irimo kuko umunsi uri hano ejo tuzajya hanze tugomba kujyaginga bitewe na international level mu mikino nta kwibira amanota nge sinyabikora niba uri inshuti turaharanira nta bindi niyo bikunaniye zero aho kiriya ene question ari umuntu ufite ikibazo mbere zo kujya mu masoko nagenda abaye iminota itanu icumi mukore kawuma jya kwidedifite muri amanota
kubera kantu gatuko na mara so ano harabo mu bitewe nibyo ba settings baba ofite mara utazite hano haraba hari umuntu umuntu wa mbere araza hagarare hano arafasha hano ugomba kufata na hano ugomba kufata nyuma ara kufata neza arakufasha akabikana iyo umwe bitewe you get me arita banje kujya Down, you go down. Opposite secondary, now go up, me up, straight. Did you go up and I go rack? Oh, yeah, until judge says rack, you go to visit. I don't know how to hold you, no, very much. In case you can be safety first. Wait, na ikinari bwe nagari bifata utaraniro. Arabifata, araba murajana. Mujana, nugira hasi ukabisubizayo. Well and good, it's fine. That's what we want. Ni kunanira uyu nguyu nuri hariya baragufasha ku bisubizayo. Na manota. Na kuri push. Tawa se kuri se. Na mote chimu na kupe ngo bwo manota chimu bonye watanu. Niba byanze biranze. You pause, and then I'll say down. You take it.
That's the truth. Now you're going to be a man who got it. Who will put it? It's gone. A man who comes with dead people. Whether it's dead, it has to die. It's dead. Dead, which is true. It's true. Which is true. Do you get me? That's not the right way. Then, what I won't accept is what I'm going to show you. What? Look at the difference. It has to be clean. The way you get it, it has, you can shampoo it, but look for the oxygen. Take it up. Smoothly, nicely. You get it? Apana, check it. You check it once you are born. I'm on Chris Wizayo. You go back to has. Ruby, I'm going to see a no point. So, where the threat is? The threat is. Get ready. Let's get to work. Mwaguruke, start the homework. Come, guys. Thank you.
barahari.
Alors, c'est bon.
Rusizi, Kamembe. Are you ready?
Yes, uyu mugabo turi kumwe rero abafana bakomeje kugenda bamuhimbiza izina bamwita ngo Rusizi niba ruko yambaye akajerekani agasengle kandi se Rusizi yatsinze muri deadly strong man ubundi amazina yawe bakwita nde je wanyita news ma Jean Claude ariko abafana benshi banzi ku izina rya Tembo Tembo yes. Hari utwumvaga bakwita Rusizi yeah I'm present Rusizi mu rugo ni Rusizi n'ubundi yeah. Hanyuma hano hari harimo abasore navuga koko baterura ibyuma biremereye ntago bari boroshye uri yumva ute kuba ubashije gutsinda iki cyiciro so uri ikintu niyumvamo nuko baranza gushimira Imana ibi bitumye biba yes gushimira Imana no gushimira abafana banyere ku rukundo rwabo bituma nkora cyane bigatuma ndushaho gutera intambwe ku yindi yes bivuze ko niba watsinze muri uko guterura ibi byuma udashobora kujya hariya kuri bench nawe bench lift benches iza kurwa ku itariki 9 naho mwitegure kubashimisha nkuko nubundi tubikoze hano kuri deadlift no kuvuga ngo ari deadlift na bench lift niki gikomera ubundi mu musanzu gikomera ni deadlift kuri nge ni deadlift yes kuko bench press yo ni ibintu byanjye cyane ngira ngo abafana barebye show y'ubuta babonye ibyo nakoreye uriya mu petit rutambi no kuvuga ngo rutambi ni wowe mu rutambi amaze kutubwira ngo uretse inkuba yonyene ngo ntaga ari ku rwego rwo gukompeta n'abantu ngo ari ku rwego rwo kuba yakompeta ni ngo ni inkuba gusa ngo niyo ishobora oya buri ikintu namubwira ahubwo mu sportif numva ko nta kure habaho yashitse kuko ejo nejo wundi haza umwana akagutungura nibyo namubwira gusa byo haracyari urugendo rurerure no gukora cyane ahubwo akagaragaza icyo afite bivuze ngo kuri show y'ubushize waramukomye n'ubundi urategaya kumukoma mu kindi cyiciro kinini biragoye kuba none namuyikizere nawe arabizi ariko ubundi umuntu agomba gutinya ni tembo yes ejo si tembo reka tugushimire kandi tukifuriza amahirwe mose respect amahirwe imigisha y'Imana ibane nawe yes ni the choice live mukomeje gukurikirana nange ndacyari JJ mubera umuhungu cyane Manta! Okay, I'll find out.
Thank you.
Yes, ni The Choice Live mukomeje gukurikira nange ndacyari umuhungu wanje Jay Mubera akaba ari ngiye ukomeje kugenda bagezaho iri rushanwa rya riri kugenda ribera hangaha hano rero turi kumwe n'umusore nawe ngira ngo mwamubonye mu batero mu bafite ibiro biki ibyo biro bike by'umubiri kuko bagiye bakompeta bitewe n'ibiro bafite ngira ngo abantu bari mu kiciro kimwe cy'ibiro bagendaga baterura ibiro bigenda bingana biri kuri range zimwe tugwaye kaze cyane nawe eh murakoze gerageza wiyegereze Mike amazina bakwita nde nitwa Enoke nizandikura Enoke nawe twabonye uwakoranye n'abandi basora hangana nabo batari boroshye wewe uri yumvute kuba ubashije gucyura ibintu bishimishije cyane no kuvuga ngo biba bigoye biro bari byinshi buri 280 deadlift ewana bari ibiro byinshi ku muntu upima ibiro 75 urumva bari ibiro bikubye ibyawe incure ebyiri zirenga urumva rero bari ibiro byinshi ewana den ni ibintu biba bishimishije cyane ukurikije mu bantu mwari murimo gukompeta aha ngaha ninde muntu wumva gufite ubwoba bose bundi y'abantu barushanyijwe no kuvuga ngo bose na bose nyine ubuvuga ko ari abakandida bo kuba bagera finali then nyine bose uba wumva batsinda kuko bose den baba barakoze baritoje niyo mpamvu rero buri wese uba wumva yabigeraho kandi agatsinda ubu noneho twitega iki ngira ngo uyu ni umunsi wa mbere y'irushanwa ariko haracyari urugendo irushanwa riracyakomeje twitega iki icyo kwitega ni uko ngiye kugenda nkakora cyane nkongera imyitozo ubu mbonye renji ndiho nkeneye kongera renji then nkagira aho ngera then after nitwongera kurushanwa nzagere ku biro byinshi noneho byisumbuye cyane ngira ngo itariki 9 nibwo finali zaba urumva abanyarwanda cyangwa se abafana bawe urabizeze iki ku itariki 9 ubariki bakite abanje nyuma nzabibakorera kabisa nzaterura ibiro byinshi cyane kabisa urumva uzaterura ibiro nkabingahe kuri finali bizaterwa naho abo tuzaba turi kumwe bazaba bageze nge niteguye gukomeza kugeza neza kuri finali ku muntu wa nyuma urakoze cyane reka sawa merci namwe murakoze Murakoze cyane ni Prince. Yes, ni Prince ni Prince. Prince, Coach Prince. Hey Coach Prince, yes. Ngira ngo ubushize twaraganiriye ubwo twajyaga kwibuka utubwira ko irushanwa rwose uryiteguye neza ariko uko wabitubwiye ntago ariko twabibonye. Ni byagenze bite ni kibuga bahinduye niki cyakuteze kigatuma uyu munsi utitwara neza. First of all ngenda ndishimira kuko nago navuga ngo natsinzwe ku giti cyanjye ibiro nateruraga byari PR yanjye. Nibyo nahereyeho hano so I didn't expect kari ko bigenda nahereye ku biro bya nyuma nateruraga so nabikoze babibonye yes so tugiye ku bya kabiri nabyo nabyumvaga ko mbifite abaho ikibazo cyo kunyerera koko I was expecting ko tubona truck nitwa ibona nago njya nkoresha gloves so nzikoresheje habayemo slide so iyo ni fail nyine na 19 yani ni imihini mishya itera amagufu n'ubundi urumva wakoresheje ibintu udasanzwe ukoresha then ikindi kintu cyaje hari akantu kabaye nyine hariya ngira ngo mubona duhold in the plate so habayemo ko mugenzi wanjye yahinnye amaboko ariko nibabikurikiza so byagenze bite koko mwageza aho nyine mwese mwanganyije bisaba ko baza kuguza guhodinga plates kugira ngo bahitemo ubasha gukora amasegonda yisumbuye kurusha twaje muri gakemura maka so hakoze ubwenge bwinshi also so koko njewe I was expecting kujyana n'amabwiriza nibyo nakoze ngira ngo n'abafana babibonye babivugaga ko natsinze ariko nyine so iyo hari judgment utegereza ibyo body ivuga so body rero yaje kwemeza ngo natsinzwe ariko that was not the thing gusa sinatsinzwe koko mbaye wa gatatu nje muri batatu ba mbere muri weight category yacu so kwa mfite ibiro 75 nkaterura ibiro 170 nacyo ni ikintu cyo kwishimira so herekana ko hari izindi imbaraga and then ikindi kintu abantu natoje umwe mu ba heavy people yabaye wa mbere undi abaye wa kabiri buriya wahanganye na Rutande naho urumva ko I still have it twatsinze so mwatsinze gira ngo bo bazakomeza mu kiciro gitari ko we ntuzakomeza cyangwa nawe uzakomeza n'ubundi uracyafite amahirwe njyewe narangije twarangije ahubwo dufite undi mukino umwe kuko bariya babiri bo baracyafite na deadlift bafitemo discipline ebyiri so ku cyumweru nabwo turi kumwe ndebe aho bigera ureba abanyeshuri bawe uko bimeze uko bigenda ariko I expect ko naho bazabikora neza na n'umwe uzabura mu myanya itatu ya mbere ko competition iyo twabonye ko bitandukanye na image twari dufite ndagese hanyuma experience ni iyihe kuba murimo murakorera ku mabwiriza navuga ko ari mpuzamahanga twabonye uwari uyoboye competition ngira ngo ni umukinnyi wo ku rwego mpuzamahanga ukunda guterura ibintu biremereye cyane experience ni iyihe kuri uyu munsi icyo navuga njyewe this is good
kako nubwo ari ubwa mbere nyine bigiye kuri country level nka gutya urabona ko byo byari organized kurusha byigeze kubaho. So this was the first trial nziza cyane. So kuba nyine hari amabwiriza nka yabaye ni ikintu gikomeye. Abantu nyine bahinduye ibitekerezo. Uko twabitekerezaga twese urumva bavuga 3 attempts wumvaga ko weight wafashe. Coach coach. Weight wafashe ariyo weight. Uzajyaho ukayikoraho 3 attempts. So urumva rero igitandukanye nabyo attempt yari imwe ariko kuri 3 given weights zatanzwe. So urumva rero twahinduye ako kantu. Iyo myumvire twari dufite. No kuvuga when you're training next kuba training banje cyangwa kuri nje ubwanje. I know where to pick. Nzi aho gupushinga nzi ibyo kwikuramo. Koko it goes once, not twice. So if it's going once in an international level like a world standard. So no kongo ko tujye gutraininga. So ni ikintu cyiza nyine nabyo kuba bibaye ari ubwa mbere tukabibona biradutegura for the future. Yes, urakoze cyane reka tugushimire Prince. Murakoze cyane. Ready?
Down. Down. Push. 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 Thank you.
All right, so Rutambi, félicitations first of all. I'm going to go to the house. Jimmy, hanyuma ni wewe wari uyoboye irushanwa uyu munsi competition ni wewe usa nkaho wayitangije kumugaragaro kandi bisa nkaho ari wowe uhedinze igikorwa n'ubundi nk'umukinnyi mpuzamahanga. Experience ubonye ni iyihe muri aba bakinnyi dufite ngaha mu Rwanda? Bo abakinnyi bitewe nanjye ukuntu natangiriye hasi nta mutoza nari mfite ntajyaga mpfa gukompita ariko aba bakinnyi cyangwa abathlete bafite amahirwe kuko urumva ngiye nagivuye mu marushanwa nafite n'umuntu umugura ngo wenda nagiye mfite bibaraga ariko na technique mfite so rero aba basore cyangwa se aba bakinnyi bafite amahirwe bafite imbaraga zo guterura bakeneye guhugura bamenye gukina mu rwego mpuzamahanga apana gukina ibyo muri karitsiye ngo bafite imbaraga bafite n'umwete bafite n'ubushake so rero bafite amahirwe yo kwegera abakinnyi nka njyewe nagize amahirwe kujya mu bindi bihugu n'ubumwe ndacyabijyamo n'ubumwe ufite amarushanwa maza ibimwe bitatu mvuye muri South Africa ariko naserukiye igihugu muri wa strongman nazanye igikombe nazanye trophy nabaye wa mbere kandi ubundi ndakina ejo bundi ubundi nzasubira South Africa mu kwa 11 nzajya muri America mfite amarushanwa ubundi ya strongman byo no gukura mu modoka ibintu biremereye mu kwezi kwa 12 no hazaba amarushanwa abari abakinnyi bageze muri 400 surumva kugira ngo gere kuri handa yose bavuye mu ma continent n'ibigo bitandukanye surumva kugira ngo gere kuri iyo level ubufite ubuguma ko ufite aho wahereye hari amakosa warakoze ubu kuba warafeelings ukagenda buhoro buhoro buhugura so rero niba amaze imyaka igeze muri 6 imyaka irinde nkora amarushanwa ukanzana kuri aba bana cyangwa se aba bakinnyi navuga na sinvuze ngo nta bana mu myaka ariko nta bana kubera ko ntago baratangira gukina mu buryo buri international ariko icyo twifuza hamwe n'abayobozi babayoboye kuko ngiye ni muri mbariza muri strongman
ariko kubera ko narabikinye kandi byacu imbaraga zirutana mwabibonye kubereka njyewe ntago nakina nabo ntago ari kuri rapo yari hano ngira ngo wateruye icyuma gikubiro 2022 byose byose aha so rero ni ukuvuga ngo bafite amahire ngo kona bajyaginze nabajyaginze atapana ngo ibyo nabonye kuri televiziyo aho ibyo nange ko bagiye bankosora ibyo nakoraga niyo mahire bafite bafite uburenganzira cyangwa se amahire yo kumbaza nkabafasha yewe n'ubuyobozi bwabo ne baramuka bavuze ngo bantumire mbafashe n'ubundi ndahari kuko twe mu mikino nta sharire bamo kandi nange ikintu nifuza no aba basore bafite imbaraga bafite potential yo guserukira igihugu serire ikintu bakeneye na mahugura ni mitoze horaho na marushanwa zo competitions horaho ngizingizi ikindi na ministere bafashe babashakira ama membership amagimu nico kintu cyambere amukinyi yirwanaho muri butandukanye ariko arawagira bikanga urumwe bisaba amafaranga bisaba mirire nanone amagimu asigaye ahenda iyo itoreza mu rugo muzagakondo ariryo tagera kuya level international kubera ko nabikoresha bihari ariko ukurikije ibyo ubonye ahangaha experience ni yihe urabona hari kizere abakinyi batanga kubaza basohokera kirahari 80% ikintu bakeneye no guhugura no gutinyuka benshi baracyafitemo ubwo baratinya kubera yuko nago barajya guhura n'abandi basore mu bindi bihugu bitandukanye urumva baracyari kuri level iri loko ariko nibyo byiza kugira ngo bagende bazamura bazamuka impano zabo ariko bafite potential 80% babikora Yego. Yes, ngira ngo wowe twakomeje kugenda twumva bavuga ko uri muri ba strongman ngo ushobora kubukurura za ritiko n'ibiki. Twitege iki ku itariki 9 kuri finali ko uza uzereka abafanishi. Yewe, I'm always ready. Mba niteguye igihe cyose. Ibiro bya nyuma wowe kurura ushobora gukurura n'ibiro bingana. Ejo bundi South Africa bamaye fuso. Fuso nyange ifite nka 2014. Kuko yo yikurura amasegonda nayo kuri metero 20.30 urayiziba ikuzika nk'umugongo kuko afite umugozi mbiro kayikwa surumva ukoresha umubiri wawe gukurura ikintu kikurimba kikuziritseho nabasabye yuko nanjye ndifuza kujya ku yindi level urumva nka bisi kuri fuso ukajya kuko ezelitiko ezibisi nyange ifite nka 2018 Sereye niba nakuriri ya nanjye nibyo mvuga ngomba kwireba mu iki kizere n'uwo mutima ko nago mfite umutoza ngomba kugenda byanze bikunze nta mutoza ufite ni wowe uri kwipapo kiba aha wenda rimwe na rimwe njya mfata nk'amezi abiri ukwezi nkajya mu bindi bihugu nkitorezayo ariko ubu ngubu ku cyumweru kese niba bura ritiko urumva ariyo ushaka ariko niba nta yindi narabiye ngo niba bura ritiko niba zambona ntago nzakina yes jibire ka tumushimire rero kandi twifuriza amahirwe murakoze cyane sawa sand sand yes turi kumwe na Just bwana kweri yes bro urakoze cyane bimeze bite ya ni sawa irushanwa rero ngira ngo cya wa munsi twari dutegereje wageze wabyiboneye wabonye uburyo abasore hano barushanwa irushanwa nko twabibabwiye ni irushanwa yo kwibuka aba sportifs bajije genocide muri 1994 uko wabonye ko harimo categories zitandukanye wabonye abantu baterura ibiremereye kuri icyo bita deadlift abandi kugatuza ahantu ibyiciro byinshi bitandukanye wabonye aba judge bashoboye ibintu banatanga n'ingero noneho bari ku muzamanga ya nicyo cy'ubundi twashaka kubereka kugira ngo byibuze mumenye ngo ntago ari uko ni mutabibona ni mugire ngo abanyarwanda nibahari barahari babikora ubwo ntibihari kandi birahari ariko ibintu birahari kabisa nuko abantu batabimenya ubona ari impamvu ituma abanyarwanda batamenya ibi bintu ni umukino mushya hari ukuntu bikorwa ukabona bikorwa nyine mu buryo burenda video umuntu umwe wenda akakina nundi biriya nta n'amategeko yabikurikije ariko niyo mpamvu federasi ibaho urugaga cyangwa se ishyirahamwe ribaho kugira ngo nyine ikintu kigire imbaraga natwe niyo mpamvu twabayeho hanyuma rero experience ni iyihe ubushizemo bitubwira twumvaga nyine ari ibintu dusa nkaho natwe ubwacu tutari kwiyumvisha kubera ko ni ibintu tutari dusanzwe tumenyereye hano mu Rwanda twe tumenyereye ko abantu baterura ibiremereye abenshi usanga baniterura gakondo babikorera mu rugo ntago abanyarwanda baragira umuco wo kumva ko bajya muri gym cyane cyane ko igihe tugeze mu bungu gym zisigaye zinahenze wenda ibiciro biri hejuru ho gatoya ariko umuntu uzi icyo ashaka ntago igiciro gishobora kumukanga uyu munsi rero experience ni iyihe kuba irushanwa ritangiye ukaribona gutya tukabona ko mwazanyemo n'abajaje n'abagiye bayobora gahunda bari ku rwego mpuzamahanga
experience ubonye ari iyi bo experience nuko byibuze namuko mwaje mubibona urabona ko abatlete cyangwa abakinnyi nabo ubwabo ntago baza amategeko ariko byibuze hano hari icyo bungutse so nuvuga ngo icyo kintu bungutse ubutaha nago nta challenge tuzahura nyinyo twahuye nayo byonyine umuntu arakora ikintu nabi akavuga ati baranyibye ntago bakwibye ahubwo niko ibintu bikorwa so experience rero natubwacu twagize byibuze tuzajya tubaha wenda nk'aba judge barenze umwe bo aba judge bari batatu ariko hari umwe uri men yes kandi wabonye ko abikora neza abikora ariko still ukabona ko abantu ntago babyumva ubundi twadufite undi mujaji w'umuzungu umusaza bita Ole ufite gym ya fitness point nawe akagombye kuba ari hano kuyagiza akabazo ana president wa federation nawe akagombye kuba ari mu bajaji urumva ngiye nabikoraga ndi umwe byose so abo bantu bose nk'ubutaha nk'utubazo twagaragayemo ntago tuzabaho bivuze ngo abo bantu bose bazaba bahari ku itariki bazaba hari bose bazaba hari nduvuga ngo n'umuntu wenda uvuga ati utanyuzwe wowe musa zanyurwa kuko n'ubundi hari indi hari ibindi bazakora ni ukuvuga ngo aba batsinzwe aha ngaha ntago batsinzwe baracyakomeza bazakora ibindi kuko hari abantu bakoze bench press bagomba gukora deadlift abo bose rurumva ni ukuvuga ngo ibyiciro byose bazabinyuramo bose kabisa bizaba bihari uburyo bose bazataha bumva nta kangwa ewa nta hariyaho nta muntu uzavuga ngo byageze oya kandi urumva n'ubundi na hano cyo twakoze ni amategeko ahubwo ko ari ubwa mbere babyumva kikaba ikibazo ariko hariya bazaba already bamaze kuba babizi hanyuma urabona aba basore bacu reka mvuge abasore bacu ko n'abasore b'igihugu turifuza ko bazasohokera u Rwanda urabona hari icyizere bitanga ko bashobora kuzasohokera u Rwanda bakajya mu marushanwa mpuzamahanga icyizere kirahari kuko niba ushobora kubona ukabona umuntu ufite ibiro 70 78 cyangwa ufite 84 rutambi buriya ntabwo arengeje ibiro 84 wabonye ko aterura ibiri 150 ku gatuza buriya none rutambi uzabona kuri deadlift biriya baterura ku maguru biriya rutambi agomba kugeza muri 200 200 ariko nabonye abasore babiteruye 200 ntiwabibonye se ariko buriya baba bamurusha ibiro barabari muri kategori iri hejuru ya rutambi uzabona ikiciro cya ya nicyo kimwe rutambi amaze kutubwira ko ngo we ngiri rushanwa ngo rishobora kuba abantu barimo bari ku rwego asa nkaho arimo arasuzugura aravuze ati ngiye ntabwo ubundi ni ku rwego rwo gukompeta n'abantu ngo keretse wenda banzaniye ngo mu rwenya rwinshi bya bindi bye ngo banzaniye nkuba biriya abari gutebya ariko wabonye ko none se yahanganye n'umuntu ku ibiro 150 none se yagize ashyira 160 azabishyireho turebe ashyira 170 aho rero nuvuga ngo ubundi bari ni imyitozo ni imyitozo gusa aracyari mu myitozo rutambi ukuntu ameze neza njye mubona nk'umuntu ushobora gusarikira pe ameze neza ari mu bakandida bashobora guhabwa icyizere ko bazasubira icyo kintu rwose ndakizera kuko iyo umubonye n'umubiri we n'uburyo akora ubundi rutambi ntabwo yakagombye kurusha ariko bikora kuko arakora tuganira na Jimmy ari nawe wari uyoboye iki gikorwa ngira ngo niwe wari umujaji mukuru yatubwiye ko ku itariki 9 ngo hatabonetse Ritiko ngo ntimuzirwe bumuhamagara bo ubundi natwe nicyo kintu turi gushaka ariko Ritiko urumva nyine bisaba kuyisaba aho ugomba kuyisaba ibyo bintu byose ni process urumva minisiteri ngo yazabibafashamo minisiteri we hari ikintu idufasha ariko hari n'ibyo itadufasha nk'ubu ngubu uvuze ngo minisiteri izane amafaranga mu irushanwa buro bugiye kugorana aho nga minisiteri iduha amazi ikaduha imidari hari ibyo iduha ariko nk'amafaranga kuvuga ngo iraguha ngo nk'iyo modoka oya minisiteri hari ibintu idufasha muri kompetisiyo yo kwibuka abatutsi bazize jenoside muri 1994 ntabwo papasi yayo ari amafaranga cyangwa guhemba abantu oya papasi ni ukwigisha abanyarwanda cyangwa kwigisha abajene byibuze kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside kugira ngo abajene bagirane urukundo umutima umwe ibintu nk'ibyo ntabwo byo byo tureba ari amafaranga ariko minisiteri yakidufashe baduhaye iyo midari tuzatanga wari ukirimo utubwira uti twebwe minisiteri wenda hari ibyo idufasha ngira ngo nabyo ni ibyo kwishimirwa ariko ngira ngo tugenda tugana ku musozo reka mu magambo make utubwire n'icyo muteganyiriza abantu none ku itariki 9 kuri finali icyo duteganyiriza abantu ni ukuza ari benshi nk'uko n'ubundi baje bakaza bagakora ibyasigaye kuko nuvuga ngo umuntu wakoze bench press agomba kuza agakora deadlift wakoze deadlift akaza agakora bench press muri kategori zitandukanye ubundi abatsinze bagahabwa imidari yabo
Nibyo nakubwiraga ko ministeri hari bitugenera iyo midari tubaha ibyo bikombe tubaha. Reka mbashimire rero mwe mwabanye natwe kuva irushanwa ritangira kugeza tugeze ku musozo. Nge na DJ Mubera in the Trace Live mukomeje gukurikirana kandi tuzakomeza tuhababere 5-5 no kugeza kuri finali ni cyumweru gitaha itariki 9 ngira ngo mwumvishe ibizahabera mwumvishe imigabo n'imigambi abagabo bafite kandi nibyo mwaburebesheje amaso yanyu yura mwabibonye ibyo mwajyaga mubona muri filme cyangwa se kuri YouTube mukagira ngo na makabya nkuru ariko mwabyiboneye live hano kuri The Choice Live. Njye ni Jay Mubera rero komeza uryo hirwe n'ibiganiro tukugezaho. Ciao ciao.